Mpereza icyo kiyiko karindagira, zana icyo kiyiko, garura ikiyiko. Nenda polepole watoto. Kisasi kinavujiliwa mitwe yangu. Watoto wanakupitia sasa lusosi ya bunduki. Polepole. Polepole ya mwendo. Laila. Twari turi kumwe se kandi ndamenya bagiye. Uyu w'inkweto se buriya ntabwo yarangije gukumbagara. Uyu we kabwayi. Uyu we yapfuye. Uko wapi? Ai my God. Ai. Watoto wangu. Huyu nakufa. Huyu nakufa kabisa. Huyu mtoto nakufa. Huyu nakufa. Jeffrey. Kuja twende. Kuya. Watoto wangu viko wapi? Hai, hakuna watoto wangu wanagenda. Wanaenda wapi? Viko wapi watoto wangu? Wanaanguka Wanaanguka. Wanaanguka mkingo huno hakuna. Watoto wangu viko wapi? Watoto wangu viko wapi? Watoto wangu viko wapi? Ah, sijue. Moyo wangu acha. Watoto wangu wanaenda, bwana yangu anaenda. Ah, my God. Nifanye nini basi my God? Nifanye nini? Basi mimi nawakosa. Ai, nimeenda nzare na niruma. Ah, my God, nifanye nini basi? Acha niende. Ah. Ni nani? Mama, unakuja. Watoto wangu ai. Watoto wangu. Mtoto ni nani? Haiko wapi mtoto wangu? Twende. Twende. Mama. Mama. Nakufa mama. Mtoto wangu kuya. Mama, ngai nauma. Tuendelee, tuendelee. Ah, muende. Huyu ni mtoto. Alala. Wewe ni mzima. Wewe. Uko gani? Ah, kama patie mask. Tuendelee, tuendelee. Tuendelee. Mtoto wangu kama uko gani? Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tuendelee sasa. Ah, mtoto kuya. Mtoto wangu. Kuja hapa. Kamata vyako. Twende basi. Tukimbie. Watoto wangu tunafika. Mlao. Mlao. Ego. Mlao. Eh. Eh. Mlao. Bikomeye umuri n'ibintu Wahora n'iki? Iwacu byakomeye. Gute? Iwacu byakomeye amasasu gari kuvuga buri kanya ntiwareba. Murahunze ni karibu mube mwicaye. Mama ducumbikiye. Ariko hajyaye umugore karibu uri kuyiha nyoko uri kuyiha so. Ese Izi ndindagira se ziri kuza hano iwacu kwenda hirya. Barahunze. Ahubwo ntibagiwe n'ikigori cyane babagize bate? Baje kuba tugiye kuba tubacumbikiye. Ariko uyu mugore abaga muzima ngo bagize bate? Ntabwo uri kubona ko byakomeye. Mwana wanjye Byakomeye iwacu he? byakomeye. Izi ni hadu ariko uyu mugore ndakwica ndagukubita ndavuze mwumvira mu rugo. Ariko wa mugore we nawe urebe reba icyo cana reba icyo cana undebe wirebe iki cana uri kubona ari icy'inaha ngaha. Ntabwo ari icy'inaha nyine ariko barahunze. Gusaba nde wagigwije narakuneye ntindagira ariko wa mugore reba icyo cana waremwe nande shaka. Nipatie kadogo, nipatie kadogo, nipatie. Nibadiye baba nina batangiye kumvugaho ibiragi batangiye kumvugaho ibiragi. Nikubwira ngo Umugore uri mwibi. Akagori ho gatoya mpereze umwana. Naramuneye se. Wazajya acisha amagi. U Rwanda ruri kundeba guca ndiswa. Mbwirira umwana wanjye nabi. Imbere y'umuryango mvira imbere y'umuryango wakigwije. Wareka kongera. Izi ni haduyi wakintu ntawe uri kumva ibintu biri kubera iriya muri Mbese Kongo. wowe ntabwo uzi ko ari mwene wacu? Ibyo ntawe bindeba mwene wanyu si usi imbazanye gerenade kuri ibi bintu ahangaha mwegezeyo. Wajya make mbese. Iki cana k'imbere hatumye wajya harimo igisasu igiheyo Nta shaka. kintu na kimwe twazanye Ariko hano. ibyo byo Usibye uri kureba. mwebwe mujana ibintu byanyu mumvi wa mugore we nzakuritura nje nzaguhambira nzaguha amabere ganyu. Hano wa musaza Ndavuze ngo wanjye ko mbe hano inyuma ntakibona n'umwe mbe hano inyuma ntakibona n'umwe waki ukwishe ariko uzi ko nzaguha amabere ganyu. Muzagame. Uzi ko nzagukandagira? Ntabwo ari Umusaya arigenda awusosora ngaruka nta n'umwe ndi kubona uri kubajana uri kubajana uru rugore ndarubatura ndarubatura gahabwa uburozi waguze se waguze ara ariko buriya madamu nzaguha nyoko nzaguha nyoko. Kubwira ntabwo ari byo. Sibiko bibohanye. Ariko tukanabaha n'ibiryo. Ibiko bibohanye gutya uri kubona ubu atari uburozi byasizemo uri kubona atari uburozi. Ni amazi. None ko bibohanye gutya. Ndabasa umwana wanjye. Dore rwaje karindagira reba ibisebe wabibonye wabibonye ibi bibaga mu mitwe z'iterabwoba. Aya ni aterabwoba nawe uzajya. None ibi bisebe bikuye he? Uyu si umwana sigaye uyu si umwana iki cyane gifite agahanga gakambije guca uri kucishinga winsakira akarindagira ariko reba iyi sura wayibonye uru ni rwa satani ruzima ruri kwigendera bana. Wabonye no kuvuga nabi. Ariko wareka kuburansakuriza wareka kuburansakuriza nje ngaruke ntari kibabona aha ngaha rwanda rumeze guca rumeze nk'urwakandagiwe kare kimara guca hano ni wakuzanye hano ni wakuzanye ndagukubita ndagukubita. Waze se? Ndagukubita ndakubwira ngo ugende ariko ubu mwagenda mwabi rwijimye birangije ngo nakikubita n'uru rutiritiri uri kunkanura amabere gato do nta no kuguja nta no kugenda ibi ni aba ni abanzi b'igihugu aba ni abanzi b'igihugu. Ntabwo ari abanza. Reka kubura pfuneka mu buranga nsanga batakira cyangwa amabere ganyu urajana nabo urajana nabo. Kunyicira abana. Yego mwana wabuze. Abana basinziriye. Amasasu yarabamereye nabi, turi no kota akazuba. Ehe, mwana wanjye, se wahise byari byoroshye, byari kuvuga ngo twi, ngo twi, ngo twi, ukihisha, ukipfundapfunda, ngo twi, ukipfunda, uzi ibintu byabaye. Nakumiro, nakumiro. Ubu mu nda hajemo akantu, ubu nakubwira byose. Intambara iri iwacu ukuntu imeze. Nanjye nabonye ziri kuzigiriza. Ubu umugabo wanjye sinzi ngo yirukiye hehe, buri wese yirutse ukwe, yirutse ukwe. Abana banjye dore nzanye bano babiri bonyine. Umva, abandi nakubwira ngo barire. Ubwo wowe waranakuye, ureba ukuntu uriya mwana nawe bamuzirikiye. None ndamuturitse byagenda ute? Oya Karangwa, wigira ikibazo, wowe uri uw'iwacu. Uyu mugore yarumvaga bakamuzimura urugore ntaho rubaga ruzima. None akubwako, none abagabo mukuru wanjye wandebeye, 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 do bari kundira, wandebeye, wandebeye, do za miceri za Nyine bareke birire, none inzara ntabwo ibiri. Aka ni ka gasozi ka nimugoroba, aka ni ka gasozi bariya ni kamane yanjye. Ariko si buriya ibintu bizajya biragenda, uru narwo ruri kurya mpereza karindagira. Umugabo ko agiye ku Imana nyagasani, ntabwo byana bintongeye by'akarindagira, ndavuze ngo mumvire mu rugo. Mbese wabareka? Mumvire mu rugo, mwamvire mu rugo. Ariko wa mugore we, ibi byene wanyu wabijana, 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 ndabura ibi ntabwo amabere ganyu. Uno si umugabo. Wanjyaro ntabwo na bya bindi biraduheshe, ndebe nabyo arabiri. Ariko buriya wa mugore we, wambwira ngo ni ibikira, wambwira ngo ibi ni ibiki? Nitsubiremo kabiri, nitsubiremo kabiri, ndavuze ngo aba bantu bamurangaha ntitugira vuba vuba, wambwira ngo nje nzaba uwanjye akuru. Urugore rwo ruri gukomba igisahani ni iwanyu. Ubareke. Ndagira ariko ko mujyaga ndabagwanya, ariko wa mugore we agasamahanani aganaramaha. None sinzi kuganitse. None muze mundi nimugoroba bantegetse inyama, none nizo mpashe muraziri wozi ndi uwanyu, ntabwo igicana kiri kubirya. Urabona bitakuniga. Nibwo bene wanyu ukarindagira, ndavuze ngo wa mugore we wombwire mu Ibintu nyine bazagira. Uno si Ubwira umugabo mu- yashatse. None wamubonye uno mugabo? Aha ndabwiriwe da hejuru yanyu, nari ndi kuburanira isuku n'umuceri muraguhesha. Ariko si ubu wambwira ngo ibi ni ibi agasama kogoto nanyu kubera n'ibyo ngibyo munkoreye, mwongera ngo nicyabike, nta n'umunota muramara aha ngaha, nta n'umunota muramara aha ngaha. Mwana wanjye, twigendere tukimbire. Nta munota muramara aha ngaha, nta kindi cyabo, nta isahani ni izanje, nije waziguriye, ibiyiko ni ibyanje, isafuriya ngarasi, icyo kiyiko karindagira, nari icyo kiyiko, ngarura ikiyiko. Ku Mana yanjye. Nore wingozaho ni bye utansigira ibijyanye mu nzu. Ese umugabo ahubwo ni Yavuze ngo mugende. dayimoni nu. Ngaruka ntakibabona aho ngaho. Umugabo wawe ni Rwa dayimoni. rwana rwo ruri he? Ndagukubita, ndagukubita. Mwana wawe. Igendere. Washatse dayimoni. Jana nanjye ko karindagira, ariko wa mugore we ushaka nakure mu dugu. Nitira umwana Ushaka wawe. nakure mu dugu, izi ni dudu nakwa dudu badufuga wa kintu ufasha ibyaturutse mu bindi bihugu biri kuberamo intambwe. Mbese bene bacu. Ndagukubita bene wanyu na nyoko karindagira. Nararigwishije. Naho ubwo umunsi urandarira mu nzu kari vuna umuhera. Ugiye he? Ugiye he? Ugiye? Umuceri ntuguriye, ntuguriye, isupu ntuyibonye, ntakera ukundi se, inyama ntibaziriye, agenda ubatwa amaguru karindagira. Amafaranga asarabuye. Ubwo umunsi ntundararana nawe. Nanjye ntacyo ndaguha, ntacyo ndaguha. Nicyo.